kugira ibihe byiza cyane mu herero sinizera ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu gihemokora kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose nkomeze gusuhuza mwese mudukurikira muherereye mu bihugu bijye bitandukanye amakomiti menshi mwajya mutanga gutyo abashe bababajwe n'ibya couple ya Arsene ndetse na Titi n'abandi mwese ku bitekerezo mugenda mutanga mwese mwumve ko tubifurije ibihe byiza cyane kandi tubapopereye tubifuriza kugomeza kubyoherwa no kukwezwa 12 nk'ibisanzwe rero ishobora tupak channel ya Indini or TV hanyuma rero abantu mwagiye mugira gutya mukagira mutya abatanga ko bite ni byiza ihora uri hano ntagore wambonye uyakubanye menshi aba yambanye menshi unajua Giswahili unajua lugha nini vuga Ikinyarwanda uri kubyumva unavuga Kinyarwanda gusa nasema Kinyarwanda unasema Kinyarwanda Seroma bapenzi basikirira bapenzi batajuwaje batanwa ese waje wayatogosheje ko numva yakubanye menshi oya yende gushaka kuvuga igisigo giye no zigiye nese bavuze ibyo ukareka kwicagura bapenzi batajamaji ba OTV tunabasalimiye again uyu mukobwa rero ntahagazi niba ari umukobwa niba ari mama ntahagazi ariko kubera ko atambaye akantu hano nago zitirizwe zose ko ari ukuzishyiramo hano iyo ugeze ahantu tukora mugashyira ku nuntu mvuga niyo mashaza turi gusarura muri iyi minsi yego niyo sitire afuta Kigali bisheya frote cyangwa frote ubona bamute mwese niba utarakoze muri mutene nabwirwa n'iki frote cyari cyo mbwira di frote ni kujya gute frote ni amafaranga abagenti bombi bo bashobora guhana bo bashobora kuranguzanya wakunze wa TV rero buri hari system twe tutari niba mvuga amahirwe zo muhondo mwese hano handitse MTN bane bika byaho ngaho wakunze wa TV rero uyu muntu muri kubona yabanje kunera ubwoba n'ubu ngubu dore n'ubu muri kubona ari kuvuga gutya yabanje kunera ubwoba no kuri telefone yabanje kunera ubwoba gutya namwe rero mube hafi muze kugira gute muze kumunyiza hanyuma rero tuguhe ikaze kwemeza gutya murakoze cyane amakuru yawe amakuru yanjye ni meza kumara se ushobora kubona n'ubu bimeze gute mfite n'amahane menshi nta mahane ntayo nyamara se ntabonye ko twitonda iko ukunze ati mwabanye atitonda nditonda yankiyiziho ubyita kambo nange nkiyiziho akaki kano ko kwitonda wari wumvije gake ukomera wumva ukomera aha numva akantu ko kwitonda kwitonda nyine tugiye guhana frode oya telefone yawe yashizemo umuriro nyine ndagucagengera gutya ngo sharinge kuri nuza oya kuri bluetooth y'umuriro ntabwo nshaka sheye ntabwo ushaka sheye ntabwo uri muri Kigali wishyuye tujye akamanyi wishyuye no aha hanyuma rero ngende nge wowe uri wowe yeah okay hanyuma rero tudatinze nagira ngo ubanze wibwira ukunze wa TV njyewe yanshiriyeho kuma yanjye utuntu duke ariko ashobora kuba agira amahane uri umudaso oya ngende nge ngende nge ureba aha hanyuma rero tudatinze my name yawe ninde kugira ngo ubanze unasuhuze abakunzi ba TV basuhuze hanyuma tubaze twavuze ikintu kimwe ku mugana wa perezida mwagiye muri kakwica ibintu ku my name yanjye ninde nyine uvuge my name mbaza neza gute rero mbaza neza okay ugiye kubwira abakunzi ba TV my name yawe mbaza mu cyongereza cyangwa mbaze mu kinyarwanda okay mu cyongereza ni ibintu bibiri sibyo reka umbwira ngo my name yawe ariko my name yawe nyine yawe aha hanyuma bakamvuga none mu kinyarwanda ugiye gusoza abakunzi ba TV hanyuma utwibwire tubone kujya mbere tuganira ku kintu cyaduhurije hano ibyo gusa sibisobanutse none kandi biroroshye ariko nanone urebye icyo nsiyo biroroshye ndabasuje cyane abakunzi ba TV abari mu gihugu cyacu mu duce dutandukanye mu ntara enye zigize igihugu cy'u Rwanda ndabasuhuje abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda nabo ndo urapopereye
Mazina yanjye ni Bera. Bera Saruni. Bera Bena. Eh, najya ngo mbari kwamamaza ku cyane bavuga ngo Bera Saruni ngumva. Bera Saruni na bene wanyu. Ngabantu mwe none uyu muntu umuntu. Okay. Ari marantu karata namwe mu byumve. Okay, witwa Bera. Yeah. Hanyuma rero Bera. Tugaye ikaze ku kamera zawe TV. Hanyuma n'abakunzi ba TV, uyu muntu uko avuga. Byo ngo biroroheje. None mwumve none kuri telefone byabaye umuriro. Nabanje no kugira ubwoba. Ubu mureba nuko mutari kwibona. Ngira ikibazo nawe. Naje guhura nawe nifite ingoni. Ya ngoni wa muntu yampaye twagiye kuri amuhoze bwamagana. Naje nyitwaje kubera ko umuntu yampamagaye numva ku nkanda. Kanging me. Jeze nagukanze. My friend, I can even you if this is one. Na combination. Ewa. Amabuye shoni. Eh, yose wayakoresheje shoni. Fate shoni. Wese ufite inkonesho? Tumani. Okay. Hanyuma reba kundi artist. Hanyuma Bera. Ejo bundi nagiye kumva numva telefone yawe irahamagaye. Ibi kumenya amatwi. Iyo irahamagaye. Itaba. Numva ngo we. Simeze bite. Banza kwikangamo. Ariko mpita ngenda negera ahantu hari umuriro. Hari bishirira. Ntimo nakomeza kunkanga. Ndahita mutwikira muri telefone. Ubona ko utashyiramo telefone. Mugashyana ngo mukomeze kunkanga. Kagira inkuru rero. None. Ehe. Aha. Hanyuma rero wamamagaye uti urashaka kuza hano imbere yawe TV ukagira ikintu tubwira n'umuntu ushaka n'ibiki hanyuma kugira ngo tudatera amatsiko abantu kubera iki waduhamagaye kubera iki washatse ko duhura ngo tuganire mpamvu nashatse ko tuganire hari ibintu tugenda tubona mu buzima hari ibintu duhura nabyo mu buzima bwa buri munsi hari n'abandi nabo duhura mu buzima bwa buri munsi abazamo ari ngombwa naba tokwidubukiza gutyo atari ngombwa ziringiza murongo rero maze iminsi cyase maze igende ibikiganiro cyanyu titi na sene maze iminsi mbireba mbikurikira niturije niceceteye ako ari mutuntu nabonye mbona nagariza nifuza nyine ko naguhamagara nawe mama mbere imfura shenge uranyita yeyi kandi urasanga nawe bucuri wanjye kubera bamenye ntago ari njye ubivuza komera wumva ukomeye yego nuko rero nditegereza mbona hari utwambabaje gusa nashimishijwe n'ukuntu kupira yawe yatangiye byari byiza buri wese yumva yifuza kumera nkabo ariko nyuma nyine umunyarwanda we yaravuze na butaba butagezwe intorezo kandi hari igihe na rubanda rubizamo ugasanga ibintu birapfuye yego ariko icyiza mbere y'uko winjira muri icyo kintu jya ubanza umenye ngo icyo kintu uwo muntu yakibonye ate cyane ese jya ubanza utekereze ngo Arsene na Titi bahuye bate mbere yo kuza witoreramo nk'amataguye nk'isazi guye mu mata sangira terimeze komakomeye nago nta nubwo zikoma na habe bura wasanga wowe warabonaga zero nta wamenye icyo cyonicyo icyo cyonicyo ni icyo kiri njye buriya rero njye narebaga Arsene nkareba Titi bagitangira ariko ukumva ni kereka ari njye uri muri uriya mwanya wa Titi cyane we mwamusengeraga kugira ngo bipfe oya ntabwo dusengera abantu ngo ibintu byabo bipfe ahubwo tutabisengera ngo bikomeze usibye ko ari n'igihe ujya gusengera ibintu ugasanga Satani yafashe intera ndende muri icyo kintu iyo ugasanga afitemo abakozi benshi ku buryo utabasha kubarwanya urumwe ubwo rero niba narakoraga amasengesho niririye isore mbasabye imbabazi nyine kubera ko usenga nyine kugira ngo bipfe hoya bikomeze ubwo urumva hari ukuntu nyine twajyaga tujya mu masengesho twabaga turi mu rugo
wenda ukabwira umubyeyi ngo kurusengera amasengesho yakora cyangwa umubyeyi yabagiye gusenga akakubwira ngo kurusengero ngo hari amasengesho yakora ariyanye wowe utagiye wiriwe wihekenyera ibijumba mu rugo eh kandi yanatahu agasanga ni gukitereka inkono y'ibijumba noneho icyo agiye usinu ukora ugenda wariye mese mbwira umuntu wiyirije burundu nta mazi nta na wata wagiye uruda warupakiye wajyana na agafuka bapakiyemo twaturaye tumwe duto ari uwo muntu nuwo ngo uwimana yakumva cyane nuwo ariko biterwa n'icyo ari n'igihe wagenda usuzuma ngiye nkagenda amazi kandi ntabwo yakumva akenshi bakunda no gusinzira nsinzira usurareba ayo mazi ari ibitotsi birimo ahubwo nanjye kubivuga icyo nsiyo mbonye nta bitekerezo kandi urirebye ubundi bintu ego koke nyine ukireba gutya mu kiganza ako rero cyari umwana rwari iki mwarasunda umwana ngo utibuye nkatora umutima wo guta umutima yatoye ibuye hajya nuko babivuga aha rata twikomereze yego nyine hari utuntu twaduciyemo arisaga maze iminsi mbona barimo mbona harimo abantu baje babyitoreramo se hajya bitwa abandi bitoreye muntu se tuye mu rukundo rw'abandi we biriya ni ibiki ngendagira mbabazi Arisene na Titi bahura bari bahari kugira ngo bakore iki kugira ngo bajye kubatandukanya turi adututsi twose numvise se buriya adututsi ni iby'abantu b'abakobwa cyangwa hari hicayemo ikintu cy'ikigabamo indani muri bo cyangwa kiratuka ako ntago ari byo ako disi Arisene yarago ibaza abantu batatu bose bamuteraniye ese ndagira ngo mbaze urugo rw'umuntu rari urugo rwe ku giti cye nta n'impamvu yo kugira ngo umuryango wiwe uze ubyivangemo rero sheri w'umuntu aba ari sheri we ku giti cye uko bahuye ntabwo bakuzi no gushwana kwa bajye babibaharira nta mpamvu yo kuza babyikubitamo babonye se amazi usanga akanyara cyabigeze babona hari igiti kiguruka ngo gisange inyoni inyoni isanga inuzi wigeze ubona se hari igiti cyari kiri inyoni basi none batujaga kuruta umupira hasi niba baratsinzwe bakabyemera bakareka kurenganya undi mwana yego rero ikintu cyari kinzanye hano ahubwo rero aho bakunze artist ahubwo ikintu kirashaho nawe uba uri mu mandazi nta nubwo yayibutse ikintu cyari kinzanye hano cy'ingenzi yego cy'ingenzi cyatumye nguhamagara mubambe wari no kuntekera kuri phone yego jewe nababajwe n'ukuntu uriya muryango usebye umuntu bingana kuriya barerewe uwo muryango mu gice cya bote kwa Titi ngo barerewe muri bote barerewe he urabona umuntu bakubise bakubitande hari famiye batajya batakane ndabikoze none babiyanga umva akunashinda uko ukomeza kubataka barakubita ntago boroherana abantu baravuna njye se bazi nkora iki ni nuko icyakora kwirukanka byamenya wabishobora kuko se mfite amaguru maremare abarenze sinabonye bashinga hejuru y'umuntu ukagira ngo ni amahembe y'inka igiye kwica umuntu barashinga ego nyiri ingabo abakobwa bazima harimo n'abamama burase umwana wiwe burarumva ibiganiro yatanze hano bizahesha ishema umwana wiwe ariko nanone erega umunyarwanda yavuze ngo uwiba ahetse aba yigisha uwo muntu uwo mu mugongo wa yego nawe uri kumva niba ahagarara hejuru y'umugaga tujye twubaha abagabo kuki ubundi babahaye intebe yo kwicaraho mukayihagararaho abati abagore babahaye intebe yo kwicaraho bayihagararaho bahita bayihagararaho zikurayo none kubera iki umugore niba yumva ko yahawe ijambo yakumva ko yashinga hejuru y'umugabo tena n'umugabo utari uwawe ntacyo muhuriyeho icya mbere nta nkwano yari yajyanye muri uriya muryango sibyo nta rembo yari yarahafashe ubundi uza kumushinga fowadi ubwo nyine babaze ni Oliva ni Titi na Fani mwagiye gushinga Oliva ubundi ahanini
nyibuka guwa mukobwa ngo titi ariko riva ko kana gusanza kugira bombo ako nako nzayigwa yose nagace kubera kubera nyibukije ayo mazina fani nono aho ngo riva ngo fani mana we mwagiye mutekereza ko muri gusebya n'ababyeyi basi basi nakuntu umubyeyi aba atagize kubera ko umubyeyi kamubwira impamvu aba yakoze buri kimwe cyose kugira ngo aguhe uburere umunyarwanda yavuze ngo uburere buruta ubuvuke sibyo impamvu rero uburere buruta ubuvuke nkubyaye nkagutaharije nakintu naba nkoze ariko wa wundi wakureze niwe mubyeyi wawe ni nawe ureba ni nawe witaho sibyo nje nacyo mba mvuze rero yibuke ko yarari umuntu guhagarara ufite umwana imbere ese buri umwana yavunika agize ngo amezi 9 kugenda umeze ngo ni ibintu byoroshye ubwo mbese urabagaye ndabagaye pe ndabagaye ntago biri abintu ari by'abakobwa b'i Rwanda ubwo se ubundi baba bavuga mu butayu bwa Sahara nabo mu butayu bwa Sahara ahari ahari hanyuma rero bera wigeze kuvuga ngo wabonaga ukuntu titi ngo yabaga ari kumwe na noze ngo na Arsene ngo kumva byanjye no gute uziko bari abana bagikundana ukumva ngo wajya mu mwanya wawe nuko iri kwima sinje ngenyine wenda n'undi wabikubwira cyangwa wenda bagapfiramo kwako batari bamenya ya gahunda yatinyuka mu nyarwanda urashoboye yatinyuka mukobwa nawe urashoboye urumva njyewe narabari bakavuga ati mana we uramwana azitanga ke uramwana umwunga azikwita ku bantu azi icyo gukora abwibikobwa bigenda ha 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 yasamye ubundi bajya bavuga ngo wirukira ugusiga ugasiga ugusanga sibyo kandi wirukana umugore uguguna igufu ukazanira umurabongore uri murabongore hanyuma rero ugeze uvuga ngo ikintu cyagushimishije ikintu cyagushimishije natitire na suri Arsene nawe wagira ngo nawe wagenda bamurandase n'impumyi burasi yajyaga gusaba imbabazi mu biki birabo yari agiye gushyingura yagiye gusembaza nyine umusheri we kabishywe abwe iyo bamunkubitira bose yajyaga agiye gusembaza bisi ntabwo yarebaga bundi areba ikize areba iki nasembaga ko ibyo bari bamukoze byose hanyuma yabyo hari akandi kantu keza akagomba erega ndakwanze Arsene we ntabwo yashaka gutakaza titi umushuti we kandi w'umukobwa mwiza wakuba ku rugo rukagira erega ntabwo nyina ubyara abakobwa ntabwo yacoze nyuma yiwe si we mfura si nawe bucuro ariko niwe mwiza muri iki gihe mwiza uzi ukuntu abakobwa beza bavuka buri munsi bagiye muri materine tukareba abakobwa bavutse ukuntu bari kungana abateye Mese titi wena ateye uri kumva? Ateye. Nyine mu kuri kumva. Ateye zundi mu kiyegice. Ushatse kuvuga ko titi na rekera. Menya ngo Arsene ni igicucu. Ntago umuryango uramutobye kuri yashatse umana yanjye. Icyamuza na mama wari abakobwa. Wabwira ko yabyaye iki? Yararumbije. Yagendesheje nta mapine. Nuko uko Imana ni inshinzi. Yabyaye inshinzi. Sinzi uko nabivuga. Kandi niba ukubita ntuzandireho. Ariko ntago nzagutabaza humura. Uziruka. Ahubwo narishimye kubona Arsene yatandukanye. Muramuko. Ubi. Buriya ni babandi. Uramuryo ni wawundi ushakamo. Ugakubaza ikibiriti, igipampara, umunyu, amavuta. Bwira umugabo wawe bwira nkaho umugabo we yaje kuba umucakara w'uwo muryango babaye mwe none yarishimye kuba yaro nge narishimye kuba baratandukanye ngo batandukanye gakisha aretse nzakugurira pe none wabaho wabaho waretse kwiruka inyuma y'umuyaga sibyo yaretse kwiruka inyuma y'umuyaga natekereza ikintu cyanyacyo ubetekereza ikintu kubera ko umuyaga ninde nibiki nibiki ariko se ntabwo uri umuntu mukuru suru ruhinja ngo rwavutse uyu munsi ibyo ndi kuvuga iriko ejo kutaguze kandi wavutse ari wugura wewe yeke hanyuma none Oliver Fanny ngo muri ndende ntaga ni wabivuze ngo muri umuyaga ngo Arsene ari kwirukanga nyuma y'iki nabivuze nyuma y'umuyaga yavuye ku giti dore umuntu yavuye ku giti dore umuntu none
hanyuma rero nkurikije njye kuno uyenda kuntu twavuganye n'amagambo wambwiye none ukabura kuvuga ngo yavuye ku gitondo ikindi rero ndarinze kuvuga ko shana uri kunca mwije ende ndi kuguca mwije mwata nandika nanjye arima ranjagarasa sibyo ikindi yaje kukubwira nakubwiye ko nshaka guhura n'umuntu bita Arsene mushaka guhura cyangwa duhura akava ubugiye kumubwira ko yavuye ku munoze ajya ako se kucyukunda gusubiramo ibintu cyane kandi nawe uko nkureba wabagateranya imiryango wenda wasanga ari nawe wabateranyije nta wamenya ngeze ko ntashaka kujya mu mwanya wano nkaba ari uri gushaka kujya mu mwanya wano z'Arsene nyine nkuko nawe wavuga ko njyewe iki wimvuga njye nigeze nkubwira iki wavuga ngo wava mu mwanya ngo wajya mu mwanya wandi ngo watite none nese undi ni ndabyifuza bigarafashwe nk'icyana cy'inyoni aha hanyuma rero konza uri tv uyu muntu yambwiye ngo ashaka guhura na Arsene urashaka kumubwira ndashaka kumubwira se njye ubizi wowe muhamagare nibaza ariko ikizayaza yego aha wowe muhamagare ubundi byo tuvugana urabyumva ngenda za kubyumva okay bakunze ari tv reka duhamagara Arsene aze uyu muntu amubwira ngo areke kuva kwirukanka ku munoze ariko se bite bya ubundi kuruka ku myaka kiyo sibye cyane bi umuntu aho bazamugandagurira ntago nzampare okay reka nze mpamagara Arsene ye abazagandagurira ku muntu bagandagura ndariko simbizi aya nakoze nayo ndi kumwe nawe eh ara you call the face call the face na bene wanyu okay